Njye nawe bitagenze neza, ariko siko njye nanabyifuzaga. Njye numvaga nuko bajya bavuga ngo nuko ibihe bitasubira inyuma, ibihe bibaye bisubiye inyuma. Nikiye naramupostinze, naranamuhamagaye bwa mbere, namuhamagaye saa 7 z'ijoro, ndamubwira ngo nuko bajya bavuga ngo nuko ibihe bitasubira inyuma, ibihe bibaye bisubiye inyuma, nicuza ino saga. Uri kumva? Ndayicuza 100%. Iyo nza kumenya ko gushyira hanze ko natandukanye na Regis bizakurura ibintu kugeza hariya, nari kubyigumanira nkajya nkomeza nactinga nkaho dukundana, sibyo? Bikazagira abagenda babona nta video babona, bikarangira ntawe bivuzeho, kubera ko njyewe mfite ikintu byansigiye kitari cyiza, kuba nyine byaragiye hanze ko twatandukanye, kubera ko akenshi nitwe twabyishyiriye hanze, nta muntu ubidushyizemo imbaraga. Noneho mu gutandukana kwacu binabirebire, buriya biriya bintu ndabyicuza 100%. Ndavuga ati bibaye bisubiye inyuma nakomeza nkagitinga nka girlfriend we kandi twaratandukanye, ahubwo wenda bakazabona twaratandukanye, wenda buri wese akoze ubukwe ku giti cye, nta muntu tutabivuzeho, nta muntu n'umwe ushaka kuza ngo abivugeho. Nyine hari ibintu, hari kumubwira iki rero? Ikintu njye nshaka kukubwira, ikintu nshaka kukubwira, twe njyewe ku giti cyanjye nk'umwana ubyaye, njye ndifuza ko twakomeza kubona muri ya shusho yo mu nkoni y'Imana, nyine yasura byabana byiza. Iyo filime ngo ni harya iyo ngiyo ukina morori nyine no kwactinga, ariko bitewe n'ibyo watumenyereje nibyo dukeneye gukomeza kuduha, kubera ko akenshi uzarebe sunda urugero kuri Ndera, reba nka Ngenzi cyangwa Intare y'Ingore, reba kinnye ari umwana mwiza, ibyo bintu wabireba. Oya biragoye, biragoye. Njye nawe bitagenze neza, ariko siko njye nanabyifuzaga. Njye numvaga mu gihe cyose nzamara muri industry tuzaba turi kumwe, twaba dukundana twaba tudakundana, ariko dukorana. Ntabwo numvaga ko bizagira kino gihe njye nawe nta nuvugana n'undi. Nawe ndamushimira, nuzuza umwaka naramwandikiye, naramupostinze, naranamuhamagaye bwa mbere, namuhamagaye saa 7 z'ijoro, ndamubwira ngo Regis wa mu mwanya tukavugana, arambwira nta kibazo, namubwira nubwo tutakivugana njyewe ndagushimira ko wamfashije kunyereka Abanyarwanda, ukabankundisha, ukanyigisha no gukunda akazi. Ibyo nawe ndamushimira. Ndashimira Irene, ndibuka umunsi wa mbere nguhamagara narakubwiye ngo ni wa mukobwa wa Kameme ubukwe bwa Kiramani, uri kumva? Ntabwo wari unzi, nta kintu nari mfite cyatuma nyine uvuga ngo wenda wamfasha, ariko warambwiye ngo ngwino dukore. Si nibyo, warakomeje uramfasha aho byari bikwiriye, nta hantu namwe nigeze ngukenera ngo nkubure. Na Hussein nawe ndamushimira, Hussein w'igihe cyose aba ahari, yaba mu bibi yaba mu byiza, nyine ahora ahari. Ndashimira na Babo kuri The Choice, buriya nawe mu maporoje menshi ngenda nkora support ze ziba zirimo, nawe ndamushimira. Mva nabo nibagiwe ndabashimira, ariko iyi cano nyine ya MIE, Irene nyine yamfashije ibintu byinshi. Mbere na mbere ku bantu batari babizi, ku bantu bishimiye ko imyambarire yanjye yahindutse ya mbere, mushatse mwajya mubishimira Irene. Irene niwe wampinduye ku bintu by'imyambarire, nyine karagiteri nyinshi mubona zagiye zinduka kuri njye niwe byaciyemo. Akenshi nyine hari abantu babimbwira nkabona barabikunze, ariko ntimumenye ngo byaciye he, byanyuze muri nde. Irene ndagushimira, niwe nyine wankuye ku myenda migufi ngera nanayivaho pe, nkumva turamutse duhuye nambaye umwenda mugufi byaba ikibazo, ndavuga ndabiretse, nkavuga ngo ntabwo Irene twahura nambaye umwenda mugufi. Ibyo ndabigushimiye. N'abandi bantu ubwo ntashimiye nabo ndabashimiye cyane. Buri muntu wese uzi ko yaba hari ikintu yaba yaramfashe muri kariyeri yanjye ndamushimiye. Rero uyu mwaka niwo urangiye twarakoze My Daughter irakundwa, yamamarijwe hano, mwarakoze cyane. Ndizera ko na Munyana nayo izafata kubera Imana. Ni ukuri iyi niyo keke ya mbere y'umwaka maze muri sinema, ndizera ko nzakata nyinshi cyane. Ni ndumva ko nyuma ya hano ejo bundi nabwo nzagira anniversaire, nanabivuzeho mbanza ari anniversaire nzaba ngize ya mbere mu buzima bwanjye nishimye. Ya mbere ya 2020 na kangahe? Na gatatu shanago nari nishimye, ya 2021, ya 2020 kumanuka ntago nari nishimye, ako ndizera ko iyi anniversaire ari izaba nishimye. Nukuri ndabashimiye, aka keke ngiye kugenda nkarye. Abantu bamenyereye.